Imbere nyine harapfundikiyemo gatoya, ariko njye ndi tayari. Twashyizemo Iki ni telefone. Ego ko Mana yanjye, Mana, siko ego ko uracyane udatuma bikinisha ariko. Eh? Udatuma bikinisha. Maze yashyizeho telefone. Mwabyumvishe ko mikoro ya Siyaka ya Fudeya. Ubwo ni igiki? Bavuga gute mu kiganiro? Ni igitwi. Ni igiti. Dore tumye nimenaho byeri gaswere kuvuze yuko ngo ahagarika ngo amabya hariya. Ubundi uza kuri YouTube uje wari uba uje gushaka abagabo, ariko Ntabwo ari ukuvuga Ubwo ni ngo inda ya YouTube. Oya Mana we! None Niba wenda nzeho nkihurira n'umujama akakubita akankubita inoti. ibiceri, Akaba aragutambika nkajya guhahira umusenzi, akagarika amabya mu buriri, kandi Cyakoze n'uwampaye ibyo ari biceri kuvuga nta n'icyo namuhaye, nta na kamwe namuhaye. Abyo abantu bibaho. None se nubwo yababaye ibiceri? Mujye muri commentaire ngo ki? Ubikoze aragitwara uko yagize, uko nagitaha, uko nakijyaye siko ngitahana. Yaba ari umukobwa, yaba ari umugore, ikigira umukobwa umugore baragendana, sinzi niba ariko babivuga. Tega mbanze mubwire, mani, ni Ikinyarwanda. Ubwo ni igitsina. Ikigira umuntu Ikigira umukobwa umugore baragendana. Baragenda nanjye akantu gatoya mani. Reka Positeri mbanze zose mubaze. kaba kaziwasha. Ako kantu gato ari kuvuga. Izihe positeri? Izo arizo zose. Zihe? Uraterura ukamufatira hano, urumva ukumva ni sawa, ugahindukiza ukumva ni sawa. Baraterura ngo agashyira ahanga, akazajya agira ngo umubazi manu. Ibyo ngibyo, ibyo byo Ngo abaganga inkoko ngo ni ihene. Oya, gusa nyine ndamusaba imbabazi z'uko namukubise urushyi. Ndazi neza ko iki kiganiro azakibona. Bigaragare ko mwirengagije Ngiye inshingano gusasa zanyu. inzobe. Ntabwo ari ukuvuga ngo Turashize, ababyeyi noneho babyaye. agiye gusasa inzobe. Ngiye kumena umuceri. Ngaho umenye. Wumene pe. Ehe. Siya, tujye tuvugisha ukuri, sibyo? Turi abantu, turi mu isi, dukeneye kurya, dukeneye kunywa, ndetse no kurongorwa. Bajye muri commentaire, umuntu udakenera ibyo bintu. Yesu nanjye ngusuza kandi nizere ko umeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Of course nitwa Ceketuje. Ceketu, umugabo udakina n'abana, ukina na nyina. Assalamu alaikum, dusaba agiye atandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Twaje gusenya inkuta gusenyuka, twaje gusibanganya inkuta twasenye. Ni Kigali News 450. Nta kindi ngusaba ni ukunkurikirana mpaka ikiganiro kikarangira, ugakora subscribe, ugakora share, comment, hanyuma tukabana neza. Mumeze mute Abanyarwanda bene wacu? Mumeze mute Abarundi? Mumeze mute Abanyakanada, diaspora mwese nabasuhuje? Mu Bubiligi, Omani, abantu bo muri Qatar, handi habereye bya bindi, mumeze mute? Ndi kumwe n'icyuki. Icyuki ni igishuti cyanjye, turi umwana mwiza dore muri show, ndetse ndi kumwe n'uwavuye nanone muri diaspora. Iyo muzi aba diaspora njya mwumva ko na mugenzi wanyu yaje i Kigali. Cyakoze wallahi. Tubanze duseke zitandukanye. Umeze mute abashumi? Nizere ko bimeze neza. Ni Jackie nanone mwongeye guhura nawe nk'uko bisanzwe. Azibura nshwi, ntajya ababarira, ni vuba vuba imbere cyane kuri kose hanze. So ndagira ngo nkomeze mbifurize ibyiza, ibihe byiza, mukomeze kumererwa neza. Abanzi banjye, peace kabisa, mukomereze aho. Abakunzi banjye, ewana, imbere cyane, imbere ni heza cyane, kandi nizere ko mumeze Imbere? fresh. So ubu ngubu Imbere? ni iki? Imbere. Imbere nyine harapfundikiyemo gatoya, ariko njye ndi tayari. Twashyizemo Iki ni telefone. Ego ko Mana yanjye, Mana, siko ego ko uracyane udatuma bikinisha ariko. Eh? Udatuma bikinisha. Maze yashyizeho telefone. So nyine Umugore w'umugabo arabyumva akagira umujinya kandi aremeye. Mana, arimo arakanja iryinyo mbireba. Ntaribagirwa gatoya, natanga nimero yanjye ku bankeneye kugira ngo Kandi bambone kandi ko namaze kuvumbura ko abantu bareba ibiganiro byanjye ntibabisoze. Namaze Kuko ngo babanza kwirangiriza. Ngobanza kwiya. Ariko naragenze ndabona ni ukuri. Bapfa banyu mumbabare, mba nahuye n'abanyobye, ariko nta kibazo, ni akazi. WhatsApp yanjye ni 0780412931, 0780412931, niyo WhatsApp yanjye ari iri kumwe na call. Unyeneye yambona. Instagram yanjye Uwase Ja, shyiramo space Sheila, uko nguko vuba vuba cyane tugahita tubisoza n'iki Kutse. Cyakoze. Oya, ntago. Uri igisi. Bamwita diaspora. None se ko ari guseka, wabona atazi n'Ikinyarwanda neza, atazi ibintu biri kuvugirwa. Tumuvugishe muri cya kirimi cy'iwacu. Abakobwa rw'Imana, ndi mu gisibo ntimuncumuze n'inzara iranyishe. Ehe. Tutagiye muri byinshi, Yego. mbanje kubasuhuza. Abashuti banjye bari hirya no hino. Nk'uko musanzwe mubizi nyine, ni Jojo Diaspora. Perezida, mikoro yanjye yapfuye, nanjye mu ndemere ndimo nakoresha telefone. Byumva mikoro ya Yapfuye. Yapfuye, ngira ngo mwabyumvise. Bana yayindi. Bagira bayishyingure. Ni Dore dore ubwo ni igitwe buriya nicyo ari kuvuga cyasinziriye. Mwabyumvishe ko mikoro ya siyaka ya Ubwo ni igiti. Babivuga gute mu kiganiro? Ni igitwe. Ni igiti. Dore tumye n'imena byeri gaswere. Wa ni mikoro ino. Kameramani wabonye ibintu ari Iy'amajwi. gukora. Kameramani ari kuri Simana n'umunsi mwabaye. Igitwa cya yapfuye, baravuga ngo yapfuye. Yego. Kameramani, agaruka hano, iyo mico bihaye. Tumwe yiruka man. Uze ndebe ko nawe yaba ari nzima. Njye nivugiye mikoro yanjye, nivugiye mikoro yanjye. Wabona niya kameramani ariko imeze, ari kunyereka ngo buriya wasanga nayo ifite ikibazo. Jojo, niwe murambwiye icyo gitwe uzanye ni icyahe wowe? Igitwe. Ariko mwana, mvana n'ibiraya hano. Abankurikiye, mikoro yanjye yapfuye, hari umudiyasipora wayinguriye, mu ngurire n'izindi basi ngere ebyiri. Ni ukuri kw'Imana, mubikurikirane, dore dore. Hasi kuri umuntu ati. Imana, yari akabeho ukuntu mu kanya ko buriya ndaje nshyuhe, bwo ndi kunywa itsingi yanjye, buriya biragenda neza. Abana bari show, abafana bacu simwantumye ngo simwamwe muba mukumbe show zanjye. Show ni show, ntitujya tuneza twarwaye subizi. Wallahi. Njya mbabeshya se mbabipe se cyangwa mbatindeho? Ayabatindeho. Allah. Oya, wibipa kuko nubabipa bararakara. Bivumba. Baba bagukumbuye, aya wikivumbura nawe. Jojo, bimeze bite? Imeze fresh. Ibintu ni bon. Ibintu ni wanenenene. Abakunzi bacu barakurakariye. Yesu. Eh? Uramenye rero, buriya mumbabarire, buriya hari impamvu. Ariko mbere y'uko Mbese ubundi bandakariye Oya. dupfuye? Simbizi. Jojo, ikaze. Ese wa Oya. mugani. Jojo, ikaze kwanza. Ese wa mugani. Jojo ni jye, Jojo ni njye ni jyewe. Jackie, ariko Jackie. n'ubu None se ntabwo ubyumva? Naguhura. Jojo na Jackie. Ubwo yaraba Jojo, njyembe Jackie. Okay. Oya, oya, oya. Jojo, komeza. Oya. Ikaze. Oya, oya. Mutangi mutatwitiranye, muramenye. Okay, Jackie, ikaze. Okay, ndashaka kubaza Jojo amakuru y'umugabo wawe se, ahubwo bimeze bite? Mwana, yansabye ko muhura. None se dore dore nabonye ikiganiro uri gukubita umugabo wawe. Ubundi urakubita umugabo wawe, biriya bintu bibaho? Yesu we, mana we. Yarambwiye ngo ndashaka kumuhuza nuriya ngo ni Jojo, Ukuntu abagabo mbona basigaye nkazamukura ngo barabuze. kagahuhehe harya ngo niwe wavuze agaho wavuze ngo uzamukuriraho muri kumwe naka. Sha, nzamukuragaho ukuntu ndagasa. Nteze nkubeshye, umuntu muzima arakubita umugabo akamuhindura itorosho we? Ntabwo bibaho. Njyewe byarantunguye no kuntu abagabo babuze muri ino minsi. Imana, bari gushaka imifungo, umunsi wabonetse uzahita ubona bisukirana. Tega musubize, arambajije ngo yabonye Ukubita umugabo nkubita nk'itoro. umugabo. Nk'itoro. Si ubundi umugabo utamukubise wamumarira iki? Bashize noneho. Ako si yareka mbaze nkubaze. Oya, oya, oya. Oya, reka nkubaze, biterwa n'ukuntu uwo mugabo mani mubanye. Niba umugabo umumenyera buri kimwe, sibyo, ukamumenyera ipantaro, ukamumenyera ishati, ukamumenyera icyo kurya, sibyo, n'inzu wenda byaba ngombwa nayo ukayishyura, ese ubundi aba amaze iki? Abasha kurongora gusa? Ese uwo mugabo ubundi abaho? Ntabwo mbizi niba abaho umugabo umeze gutya. Ahubwo wagakwiye kwibaza ngo Ari umugabo se? Uwo mugabo mwapfuye iki? Wenda wari kumbaza ngo Jojo, uriya mugabo nabonye wenda mu kiganiro yakoze cyangwa se wamusanzemo, mwapfuye iki? Sibyo siya? Kuko ibintu Nese ko wihutiye kuvuga ugashanuka, ariko ntanavuga. Oya, Kutabanje ntabwo ngo muhura. nshanutse. Urashanutse kutabanje kumutega amatwi se? Arambajije ngo Mana, waratubabaje none ngo umugabo utamukuje ngo wakubita. None se ubundi Niyo mpamvu Mani, hari usanga abagabo impfu za hato na hato. b'ibigoryi, hari abagabo b'ibicucu batamenya level barimo. Sibyo? Kuko wari waragiye ukamupfundikira rero akaba Mupfundikira se yaripfunduye. n'isafuriya. Akaba yari ipfundu. Jojo, Jack, nawe ikiganiro Jojo ibyo yari yakoze, umugabo yavuye aho mu mwobo araturumbuka. Urabona inzoka ivuye mu mwobo igahita ijya hejuru, ikumva izuba Oya, igumanye. Reka mbaze nkubaze. None. Tega mbaze nkubaze, siya mupfundikira ni ibirayi, ni ibishyimbo, ni imyumbati, nari Ariko wari waramushyize mu nzu. Ese wabonye Yaje hano aza gutabaza. Oya, ari amaguru arayafite, yaje aje gutabaza. Aza gutabaza. Neza, aha hari muri RIB. Yaje aza gutabaza. Numvaga Yaje aje gushakisha ngo kuri YouTube. Yaje kwa ngo bamugire Bamugire inama. Ariko narumiwe. Yaje aje ngo bamugire inama. Yagize amahirwe mba naramuni. Oya, Mana reka we. mbabwire, ariko Jojo nanjye ndi kumwumva. Sha, ibaze rata siya, reka mbaze nkubwire, sibyo? Ibaze umuntu nk'uriya muganira buri kimwe Kumwumva, reka cyose. dusubire inyuma Ibaze gato. ngo umugabo ngo aba ari uwo ese undi mugabo wo kurongora gusa, nta na kintu na kimwe ashobora kuba yakwimarira, sibyo? Akumva ko akazi kari ukurongora gusa. Ese umugabo yakurongora utariye? Banza umbwire. None ko numva Jack, bikaze. ko wagize ubwoba? Oya, ngiye ndimo ndanatitira. Oya, ahubwo ntabwo ari ukuvuga ngo yagize ubwoba, ngo aje ngo kuri YouTube ngo kubaza Jojo, ngo aje ngo kugisha inama, man. Oya man, Siya, umukobwa wankoreye afite nabi. Uyu mukobwa afite impamvu yumvikana kabisa. Warampemukiye, niyo ubimbwiza ukuri ko yari ahari. Si ibyo n'ibyo, ahubwo yari no kumwiyicira wowe. Agize ngo se aranahari, yavuye hano azinga. Yaramamagaye ejo bundi, ariko yarambwiye ngo arashaka ko nzamuzana akaza gusaba imbabazi. Jack, ngaho tubwire gahunda zifashe Nta gute? Njyewe reka Mana we, mbabwize nta ukuri. mbabazi. Urumva, uyu mukobwa njye namwumvishe, njye narebye ibintu birantunga, nawe ati ntabwo bibaho yuko umugore yakwifata agakubita umugabo mwene kariya kageni, cyangwa akamukorera ibintu nka biriya. Nawe ati se ni iyihe mpamvu nyine? Ariyo mpamvu nari musimbukiye hejuru nkamubaza, mvuga ati se umugabo wa amakuru yiwe, ese bimeze bite, mwapfuye iki? So njyewe birimo nyine birimo birancanga. Urumva, buri wese aba afite ukuri kwiwe, ariko uko byumvikana, umugabo umeze gutyo ntabwo aba ari umugabo kabisa, aba ari imbwa, aba arenze n'imbwa neza. Ni gute umugore afata ikintu akamenyera umugabo buri kimwe, akamenyera umugabo buri kimwe, akajya no mu rwego rwo kwishyura inzu, akagera mu rwego yihahira, akagera mu rwego agura umugabo ipantaro? Mana, kugira umugabo amugurira ikanzu yo kwambara, akamugurira ipantaro, njye biriya bintu ndumva ari n'ubugoryi. Oya man, ni ibintu Jojo ngaho. Oya siya, reka nkubwire. Urumva aravuga ngo yaje kugisha inama. Ese izo nama tujya wenda tujya wenda kugira aho twari tugeze, cyangwa tujya kuba uko twari tubanye, sibyo? Kuki ataje kare kose? Ese iyo ariye aba yumva ko abikuye he? Eh? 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 Iyo aryamye Jojo, akagarika nyumve. amabya hariya. Ngo iki? Ese Jojo, kankubaza. Akagarika akandi kantu. Akagarika amabya hariya yariye saa sita na nijoro. Neza Uri kumva? Aba yumva ko hari umurima ngira mpingamo ibirayi, None se hari umurima mpingamo umuceri. Uhinga mu ko bagabo. Ko dushimye yuko ngo Ubonye nanababonye rata se hari umuntu uri unyikundira bimbwiye. Reka nkubwire, kuvuze yuko ngo Wiki. ngahagarika ngo amabya hariya, ubundi uza kuri YouTube uje wari uba uje gushaka abagabo, ariko Ntabwo ari ukuvuga Ubwo ni ngo inda ya YouTube. Oya mana we. None Ese si kuvuze? Ngo rata ngo wanyikunde ngo uri murandeba. Oya, hari uwashobora kuba hari uhari unyikundira rata atarabivuga. Niba rata unyikundira cyangwa se undeba ukanyikundira, mpamagara kuri 0787281245, 072 078, sorry, 72812455, ubundi uce inbox tuvugane. Oya, reka mbaze Tayari ukimuye. Ariko narumiwe. Tutakimuye. Ntakimuha. Iyo peje uyisimbutse gato. Ariko ababyeyi mwabyaye, ni ukuri bigaragare ko mwirengagije inshingano zanyu. Ntabwo ari ukuvuga ngo Turashize, ababyeyi none babyaye. agiye gusasa inzobe. Ngiye kumena umuceri. Ngaho umenye. Wumene pe. Siya, tujye tuvugisha ukuri, sibyo? Turi abantu, turi mu isi, dukeneye kurya, dukeneye kunywa ndetse no kurongorwa. Bajye muri commentaire, umuntu udakenera ibyo bintu azaza ampamagara ambwira ati Jojo warapfuye, usibye no gupfa waranutse, sibyo? Umugore iyo yariye akenera kurongorwa, sibyo? Udafite umugabo ntabwo ibyo ngibyo wabitekereza. Tujye twumvikana, sibyo? Niba ndi umugore nihiringa, sibyo? Ndi umugore mu rugo, wenda ndihiringa buri kimwe cyose, ndihiringa. Umugabo akavuga ngo ngewe ngo ibiki n'ibiki, ngo ibi n'ibi, ngo naje kugisha inama. Ese aje kugisha inama yo kuvuga ngo mfite akazi ndakora, umugore wanjye ntacyo yamburanye, nta n'icyo ntamuha, arananiye? Yaje kugisha inama mu by'ukuri, avuga ngo Jojo simushaka kuri YouTube, sibyo? Narabibonye, ngo ntanshaka kuri YouTube. Ese niba atanshakaho amariye iki? Niba wenda nzeho nkihurira n'umujama Akagukubita akankubita inoti. ibiceri, Akaba aragutambika nkajya guhahira umusenzi, akagarika amabya mu buriri, kandi Cyakoze n'uwampaye ibyo Jojo ari biceri kuvuga nta n'icyo namuhaye, nta na kamwe namuhaye. Ibyo bintu bibaho. None se nubwo yabampaye ibiceri? Mujye muri commentaire ngo ki? Ntabwo ibyo ubona. Vugisha ukuri. Nyine. Vugisha ukuri. Vugisha ukuri. Oya, nanjye simbyemera. Vugisha ukuri. Ubundi ubikoze aragitwara uko nagitaha, uko nakijyaho siko nyitahana. Abagize Imana nyigaruye rata, muramenye abagize Imana nyijyanye. Hasi ko muri yaguhabuye. No, ubunini nacecetse. Bwe n'umunwa we n'ubutabwa yaza Umva, yamabuye, ni ukuri kw'Imana. Ibyo Yamabuye. bintu avuga, urumva muragendana cyangwa ntabwo byagakwiye? Ntabwo bikwiye ahubwo. Iki gikwiye? Ikintu gikwiye, abonye nyine mu by'ukuri nyine nk'ibyo avuga byo koko, niba ari byo, uwo mugabo ntabwo yabana nawe, ntabwo yaba ari umugabo, yari kumutakariza igihe. Ariko umugabo yari afite akazi, ubu nta kazi afite. Yari afite akazi. Yari afite akazi, ubu nta kazi afite. Yakubwiye ko yakoraga iki, siya? Yabagaga ihene, akabaga inkoko, Ese izo akabaga nkoko inka, ahubwo akabaga n'inka. Basigaje kumbaga, umva nahise. Ariko nange ikintu mukundira. Igiki? Igitwe yabimbwiye. Ngo igitwe? Asa buriya tuvuge ko kurongora nturyoherwe we. Reka mbicece. Ibintu ari kuvuga gutyo, urasakusa gutatse ukumva ni neza. Ariko uzi iyo umuntu bamushikamiye, uzi guhaha ugasasa, urumva? Uriya bigeze mu gitanda buriya ntabwo. Umva siya, uzi guhahira umugabo ukanamugaburira atavunitse, nta kintu yakoze, uzi nayo yagushikamiye, uraboroga, ugasakuza, ukavuza induru, mbese watekereza ukuntu Awe. watekereza noneho ukuntu uri bubyuke ukongera ukajya kumuha agato gushaka ibindi birayi, ahubwo Ngo igitwe. Oya, reka nkubwire, sibyo? Aragutsikamira, akaguhagata. Ibyo nyine ni bya bindi nyine, umugore n'umugabo n'ubundi ntabwo bajya baburana. Ni burya baravuga ngo izi bana ntabwo Ntazibana zidakomana amahembe. I mean, yeah, ngo nazibana zidakomana amahembe, ibyo birumvikana. Ariko hari igihe kigera byose mukabyirengagiza, ukagira ngo hari ikintu cyabaye. Yarimo araguswera se buriya, se wowe wumva ari sawa? Mbwiza ukuri. Oya, rega niba umugabo yari afite akazi, witonze, niba umugabo yari afite akazi imbere yarakwitagaho, sibyo? Akageraho akazi kagahagarara, nawe ukagera mu cyimbo nk'icyo yari akurimo, yari ari gukora mbere, nawe nta kazi ufite, ukagenda ugahigahiga, nawe ukamufasha nyine nk'umugore. None se ubwo ngubwo ibyo ni ibiki mudafashanya nyine? Yaba yaragushakiye iki se? Bwiza ukuri, mbere yari afite Oya, akazi. reka musubize. Oya, mu Reka bwawe ni mu musubize. commentaire. Oya, reka musubize. Yarakwibwiriye ngo yarabagaga. Ese Ahubwo nawe azakubaga umugani wawe. Mana, naragikemuye. Yaravuga, yaramubwiye ngo yarabagaga. Uri umuntu w'umugabo ufite mu mutwe hazima hatekereza, wavuga, wabwira umuntu w'umugabo mugenzi wawe ngo yarabaga? Ahubwo iyo amubeshya akandi kazi atari ukuvuga ngo kubaga, ahubwo nagize ubwoba. Ariko arimo arishakira, yashaka akazi. Ahubwo Uzi ko ejo yampamagaye, buriya. arambwira ati n'inkoko nayibaga bakamara igihumbi. Ayiwe. Arababaye. Imana imuseke. Mana nta kazi afite, ni umushomeri. Nawe ntabwo yishimiye Imana kuba umugore ajya kwicuruza, akamuza ibyo yicuruza mu maguru, niwe yagagoye gukora mu maboko ye. Rero niba atabishaka, urumva, niba atabishaka, njyewe nagize gute? Naragakemuye. Nagende abeho mu buzima bwe, nanjye mbeho mu buzima bwanjye nka Jojo. Kwanza n'abantu niba mani si yareka Muri commentaire warabibonye. Oya, reka. Oya, reka mbaze mubwize. Baragusutse, Nyine baravuga. narabibonye. Oya, reka nkubwire, Bananutse. witonze. Bananutse. Basi, Oya, reka mbaze Jojo. nkubwire siya. Oya, reka mbaze mbwire siya ka siya, reka mbaze nkubwire, sibyo? Gira abadukurikiye barambwira iki se? Njyewe ndimo ndavugira rubanda. Reka mbwire abadukurikiye, sibyo? Hari igihe umuntu muba mubanye, buriya abatipe benshi ntabwo bakunze kuvuga ngo ngewe ngo nkora iki ngiki, sibyo? Ntabwo umuhungu nyakuri bajya no muri commentaire. Nta muhungu ushobora kubwira umukobwa ngo nkora iki. Ibaza umuntu ungana kuri, ufite ubwanwa bureshya kuri, kuza kuvuga imbere ya cameraman ngo ni umubazi w'inkoko. Wasa nawe yarakubagaga. Kubaga biratandukanye. Yamubaga amujomba igitwe, none se si ibyo kubaga? Okay, reka tuve ku bintu, dusubire Oya, inyuma. man, Tureke sha, Tureke joke, si byo? Tureke joke. Oya, reka mbahe ukuri. Ariko wararuhutse muri we. Oya, reka mbahe ukuri, si byo? Buriya nta muntu wigira, icyo nicyo kintu cya Impamvu mbere. natwe abadufasha ari benshi. Si byo? Banakomeje kudufasha. Nta muntu wigira, man. Waba uri igiki, waba umva, waba ufite ibya mirenge, ndagaswi izina ry'Imana, ushobora gukenera uruhinja rukagira icyo rukumarira, kandi byitwa ngo urigize, ngo ufite buri kimwe, iki se? Wapi, twambaye umubiri, bro. Ejo n'ejo bundi wataha. Ariko reka nkubwize ukuri, sisi turi aha ngaha witwa Jojo, ibi navuze yego ni ukuri, sibyo? Ariko reka nanone mubwire amakosa yakoze, kandi ikindi cya kabiri n'abandi babyigireho. Niba umugabo yaragushatse afite amafaranga, afite akazi akora, ameze neza, afite buri kimwe, bikagera igihe bikanga, man, noneho nawe umukobwa cyangwa umugore ukagera igihe ukavuga ati: "Man, noneho biranze, ndabona bimeze nabi, reka njye gutanga umubiri wanjye cyangwa nce izindi nzira kugira ngo mbone amafaranga tubeho." Man, ntabwo ari ikosa wakoze, Jojo. Wibyinuba, man, ngo uvuge amagambo angana gutyo, uvuge ngo umugabo ngo ni iki n'iki n'iki. Man, ibihe mwagiranye byiza ntabwo tubizi. Hari igihe mushobora kuba mwaragiranye ibihe byiza, ndabeshye? Hari igihe Imyaka 8 yose imyaka bari kumwe. yose mwamaranye, hari igihe Ese reka mbaze Witonze, mubaze, mbanze iyo nkubwire. myaka 8 twabanaga mu nzu nk'umugore n'umugabo, yabaga ukwe, njye sinumva ngo imyaka 8 turi kumwe, sinzi ukuntu wowe. Mwabaga muri kumwe nk'umugore n'umugabo, niwo bica ku ruhande, niwo bica ku ruhande, niwo bica ku ruhande. Wagiye muri diaspora musiga, uragenda urahiga, ukajya umwohereza amafaranga, unagarutse uramusanga, umugurira imyenda, umugurira amatara, umugurira sitire zose. Mundeke ariko ntangire, ariko mbabwire, nkomeze mbabwire. Ngaho. Yarambeshye. Ntabwo navuga- Nese ubwo reka mbaze mubaze, ubwo muri iyo myaka 8, urumva kuki ataje byibuze ngo gavuga ati: "Muri iyo myaka 8 ngo Jojo ngo twakoranye ibi, ngo twakoranye ibi"? Witonze. Ese wabana umwana n'umuntu imyaka 8 gutyo, nta n'umwana nta n'umwana arakubyaza? Witonze. Oya, reka mbanze, ngiye nshaka kubasubiza. Wabana n'umuntu imyaka 8, mubana mu rugo nk'umugore n'umugabo, sibyo? Nta n'umwana arakubyaza, nta musaruro usibye kugarama akarya, akanywa, akumva ngo nyine ngo ndi umubazi. Ese ni umubazi w'inkoko, ihene, inka? Ahubwo si yareka. Ese nimba mwarakoreshaga agakingirizo, mwavuze ati Cyangwa tube Nase ubwo waba cyangwa tube turetse kubyara. Ubwo waba ari cyangwa umugabo. waragiye muri onapo. Waritega inshinge cyangwa urya ibinini Ese cyangwa tuvuge washyiramo yuko agapira. Tuvuge yuko utabikoze ubishaka, man, kugira ngo utamubyara, kuko Iyo ubona myaka bitameze 8. neza. Oya, kuryama n'imyaka 8 nyine uba muri onapo, nta kana, nta ki. Ese abanya ari umugabo mubi ku buryo tutabyarana? Ariko ni igisore shaho. Oya, banza Asura mu buriri bigenda bite? Ariko wazamumutwara we, wazamumutwara ko numva byari sawa. Sha, uzajyane. Wazamugutwara. Zabahuze se? Oya, azajyane, umva. Ariko Kandi wazamerekeza. wabona abagabo basigaye bazi ubwenge, wabona yari ari kumusuzuma amwihoreye, hari ikintu ari kumuhisha. Birashoboka. Abagabo basigaye bazi ubwenge, abagore tujye dukanura. Reka mbabwize ukuri, sibyo? Ibi ngibi byo kuvuga ngo ni iki, ngo ni iki, hari igihe mwagezeho mukishimana, man, icyo gihe kikarangira ukabona agiye down, kandi yari afite ikintu mbere mukimenyana, yari afite ibintu. Ntabwo ari we gusa wari ufite ikintu. Oya, ku kantu reka nkagusubize, wenda utiriwe wibaza ibintu byinshi. Urabizi nawe uri umukobwa, sibyo? Siya ni Ntabwo ari abana n'umugabo Sinanabizi mu niba ari nzu, niko umukobwa gahinda afite. Ntabyo nzi. Wamubajije? Ntabyo nzi. Nyine mubaze. Ntabwo nshaka Mubaze, uri kubimenya. umukobwa Yaba ari cyangwa umukobwa, yaba ari umugore, ikigira umukobwa umugore baragendana, sinzi niba Sibyo ariko rata, babivuga. sibyo rata. Tega mbanze nkubwire, man, ni Ikinyarwanda. Ubwo ni igitsina. Ikigira umuntu Ikigira umukobwa umugore baragendana. Baragendana nyine, sibyo? Urumva, reka mbanze nkubwire, ubu wenda we aranyihaye, sibyo, ngo twarabanye, ashobora kuba atarabana nawe cyangwa se wenda yarahuye nabo, sibyo? Ubu washatse kumbwira ko nta mutipe barahura ngo abe yamubwira ngo mfite ngo ibi n'ibi, kandi uwo mutipe nta n'ibyo afite. Mbwiza ukuri, ubu nta n'umutipe n'uyu n'umwe uramutekera umutwe wenda ngo bahure mu bihe byiza. Man, hari igihe uhura n'umujama mukabana mu bihe byiza, mukaryoshya n'iki n'iki, ukwezi kumwe, amezi 2, amezi 3, twavuga uti n'ubundi okay, byararangiye, reka mvumiriye, sibyo? Nyuma y'icyo gihe ugatangira kubona ububwa bwe, sibyo? We iyo warangije kubitakaza n'abashuti bose babimenye, uratuza ukavuga uti: "Okay, nta ribi, niba ashoboye kwicara mu rugo ntiyicare mu rugo, niba ashoboye kugira icyo akoraho ntagikore." Ariko ntabwo umuntu yaza kuri kamera ngo avuge ngo nje kugisha inama, ngo umuntu yarananiye. Namunaniye mu buhe buryo se? Siya. Jackie. Ibi bintu birantaniye pe. Bana nabe Ndayamanitse. nabonye ahantu umuntu agukoma umuntu ugaceceka. Ndayamanitse, Waje kuvugira umugabo, nawe uza nk'umwe muri komantere ushaka kugira ngo wenda ko waba bunge basi bunge. Oya, reka nkubwire. Bunge, man. Njyewe nangiye kuvuga ukuri Njye ndashaka kwanjye kuzamuza. n'ukuntu ibintu mbireba. Umuzana Ariko he? ni umudeni ubwo yiyemera uzahana. Umuzana he? Nta muri ndagaswe. Nubwo naba naha mu mwobo, nigaburira, niyishyurira inzu, ntabwo man ibyo waza umwanga ngo uze. Ese kariya kazi mukodesheje ya 25 iri kwa mukanze? Muveri. Hari n'abananiwe kukishyura, ariko narumiwe. Oya man, nkubwiye, njye nk'ibyo nababwiraga nyine. Ka 25. Nta muntu wigira, wenda wabona nta muntu uvuga neza undi, abona wenda baragiranye ibihe byiza bikarangira hakaza ibindi bihe bibi. Abakobwa reka turarambirwa, igitsina gore turarambirwa, ntabwo tumeze nk'abahungu bihangana, kereka wa wundi warahuye na byose akabyimenyera, sibyo? Ariko nyine uyu nguyu kabisa Jojo ndamushyigikiye, hari n'aho munenga. Nta kuntu wafata umuntu w'umugabo ngo mugiye kurwana n'ibiki, man, ubonye byanze nyine. Ko yamukubise urushyi imbere y'isi yose? Ubonye byanze uramusohora, man, mukabikora kwa Nanjye yarambwiye ngo isi ngo nagure ngo naguceka nanjye. Ariko si Nanjye reka mbanze nakunyuramo nkubwire. wa mugani. Oya, reka mbanze nkubwire. Ntabwo Wowe wanseka. wanankoreye ibintu ntanashakaga. Njyewe Sibyo? agatego kanjye ni kuri- Oya, reba, reka, Jack, ntuzi ko ari wewe njyewe ibintu ziriya byose boro wari nzikunda. ubizi. Oya, wewe ibintu Nari byose mbizi wari nyine. ubizi. None Umugabo wagiye nawe ngo umugore kumpamagara. wawe Oya, yaramubwiye. aricaye araritse ubwanwa ngo nce, ariko siya uzi ko nawe udatekereza, ibaze. Ushobora kuba ko natekereza ko Mbese ko nicara nyine umugore ukubona arahazi, ibyanjye nawe urabizi, none ngo Ariko baramuhishe. Yajyaga kuri YouTube kirosa akaza we ngo Jojo wa diaspora, hakaza undi mujya bagapfukama ngo ivi, kumbe arimo aranyunyuza buriya kiroso amafaranga y'umunyamakuru Jojo yarayamaze. Kiroso Nakoze mu kiganiro yakira umugabo mu nzu ufite igiti. Icyo gitwe rero. Abantu bacuruza ibitwe bya cangi. Ubu umugome. Mugire vuba vuba, dore Tega dore. ngusobanure impamvu namukubise ruriya rushyi. Rata, reka siya buriya hari igihe, man, umuntu agukorera ibintu bikanakurenga. Umuntu w'umugabo aricaye ngo nje kugira, ese kuki atanyishaje mu rugo ngo abimbwire, ngo abwire ati: "Jojo, narakuvumbuye, wirirwa ku ma YouTube ibi n'ibi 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 n'ibi, noneho aho bigeze rekera aho ngaho," ngo byibuze ngo nanawe guhamagara nkubwire: "Siya, n'iki, ibintu byose turabiganira, sibyo? None ko byagenze gutya na gutya, tubigenze gute? Wenda nawe ungira inama." Nawe wo kugira ngo ungire inama, ubu urampamagaye: "Jojo, erere, erere, erere." Bashaka views none. Waranyubakiye. Akaba ari mu kazi. Bari mu kazi, nshaka views. Ari gushaka umuceri. Ujye nawe umugurira umuceri, Ariko umugurira man, ubwo isabune. Mugenzi wa nyirabwo burara afite 1000 mu Mushakira akazi mufuka. nyine ko kubaga. Hari abantu- Kamenyereye kubaga, rigenda neza. Amujomba igiti. Wumvise ibintu kamera yavuze? Mu muzima nka mujomba. Niko kubaga akora. Umva, abantu baba bashaka kubagisha ibiki n'ibiki biki gukora akazi. Umugabo useka. Mujye Gusa nyine abagore bakubita abagabo babo wapi kabisa. Niba ubonye umugabo akunaniye, wafashe ibyawe, niba wishoboye ukagenda ugakora izawe, ugakina izawe dira. Oya, Mana, oya siya, kuba n'ubundi biriya byarabaye, ntabwo wenda ari ukuvuga ngo ni ishema nakoze, urumva ngo wenda nabikoze nabigambiriye, gusa nabikoze kubw'umutima, kubw'umujinya, kubw'uburakari nari mfite ako kanya, bitewe n'ibyari bimuzanye kandi bidashinga, tutaranabiganiriyeho ngo byange. Aza kugisha inama aba isi yose, nduzi ko ari isi yose. Njyewe nicyo cyatumye bintera umujinya nkamukubita na ruriya rushyi, nta kindi cyabinteye. Ariko Kandi nawe birumvikana. warabibonye. Birumvikana ukuntu umuntu w'umugabo agenda akajya ku karubanda ngo Ngo avuge ngo ngo umubazi, man. Ngo ni umubazi. Ikindi cya kabiri, ngo umugore yamunaniye se gute, niba nyine ari inshingano udashoboye gukora? Nabe wenyine, nanjye mbe njyenyine. Gusa nanone umugore ukubita umugabo simbishyigikiye pe. Niba ubona umugabo akunaniye, man, fata ibyawe wigendere, wahukane nyine, ujye gufunda Si ubuzima ubwo bwawe. Wagenda nta n'akantu muriye, ugomba Sha, ni izina kumurya ry'Imana, ntabwo akantu. reka nkubwire. Oya, ugomba kumurya akantu. Ibaza, ariko si umugore yakunanira akagenda Ejo n'ejo bundi gusa mama yakwita muziyunga. igicucu. Ejo n'ejo bundi mama Oya, ugomba muziyunga. kumurya. Ah, man, abantu bariyunga bizashwa. Abantu bariyunga, Ariko broski. Umugore n'umugabo. kubaha, bro. Ubu ngiye Umugore bwanjye. n'umugabo ni ikintu gikomeye. Ubu wakivanga Ese muri niyo muba mutarahu, niyo yaba niwo muba mwararyamanye gusa. Mudafitanye umwana cyangwa mutageze mubana Azi ko mu yabonye nzu. ubwambure bwawe. Ariko ibyo ni ibiki? Kubaha. Ubu se kenshi rimwe, kabiri, gatatu, abantu bavuga ngo umugore ngo yishe ngo umugabo kandi baranabyaranye. Ariko hari icyo baba bapfuye. None twe ntacyo twari Si wamwumva twapfuye. undi se hari icyo baba bapfuye. Nyine reka Hari igihe umugabo usanga adashobotse Nyine reka n'umugore mbaze adashobotse. Babica, bro. abo babica hari igihe bicuza nabo iyo bamaze Ibyo kubikora. ntabwo Gusa akanya uriya mugabo wishe umugore we, ubu ngubu ahari Abo ahari honyine abo ahantu ari. Nyine yamaze gupfa muri we nuko ameze asigaye ahagaze. Yego, ibyo birumvikana. None reka mbanze nkubaze: kuki umugabo yitonda akagukubita urushyi, akagukura amenyo cyangwa akakumena ijisho? Ibyo ngibyo arabikora byose. Ntabwo imana njye ibyo ngibyo ntabwo nabikoze byo kuvuga ngo ni ibiki n'urushyi namukubise. Ni nk'uko nawe ajya arunjwa ibura rimwe na rimwe. Bose barahanana. Baramwirukanye. Uzi se? Gusa yaragushatse cyangwa waramushatse ya Nanjye mafaranga. numbaze pe. None yagiye hehe? Yajyaga he? Si wamwirukanye se? Yarabikubwiye ko namwirukanye. Wallahi arimo arabuyera. Nabuyere nyine. Umva, reka Mbese ubwo mbabwire. umugabo uva mu rugo akabuyera ari umugore umukanze, ntabwo ndi umuyobozi w'umudugudu, nta nubwo ndi Siya, nta n'icyo nshinzwe mu ikiganiro isibo. kimukoresha Ubu wenyine ko yaravuze nyine ngo wumiwe. oya, yaravuze ngo Jojo ngo yaje ngo nazize umugabo uzinga akagenda, sibwo aba ari umugabo. Umugabo nuhagarara agahangana n'ibibazo we. Cyakoze da. Iyo azana inyama akareba ko ataryama, none yaje ngo mvuye ngo kugisha inama kwa Siya. Ese yarazanye iki? Wamupfunyikiye iki? Urabona yaramuhereje Mbese byari inote ya kubiranga? 200 akaza Oya, yipfunyiki. oya, Siyaka ni ntabwo- umukire, ndabizi. Imana mbabarira, uramba ubusa nabuze kugura mikoro, none urimo ngo ni umuki. Oya, yabuze aho kugura igihe. Igitwe. Igitwe cyanjye ndagifite. Ntabwo ari wowe ugifite wenyine, nawe uragifite. Okay, Hari n'abandi babifite. Ok, twisoreza, umwe muri mwebwe agiye kubaza ibibazo bitatu mugenzi we bitewe n'uko amubona. Umwe muri mwe arabanza. Kuri Jojo mbaze. Jojo, reba hasi no hejuru, hasi no hejuru. Okay. Kwa chini, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Ikibazo cya mbere. Buri we wumva ibibazo birenze ibindi byose. Ikibazo cya mbere nshaka Ibikomeye. kumubaza. Apana ibyoroshye. Yego rwose. Banza ariko murebe. Ariko nta no Nabonye. kuvuga. Mwana kari kundeba. Nabonye ikibazo cya mbere mubaza. Yakunze agataye kanjye umurangana nkanjye. Ikibazo cya mbere mubaza, urumva Afite Siya igiteye kinini. Oya, Urabona cyangaje sindi kubona. Oya, Jackie. Mani, umuntu munini ashyushya umugabo. Ngo? Uzi ko umuntu munini umugabo amufata akumva ari kumwe n'umuntu wese. Ubu umuntu nk'uyu aramufata ukumva wapi, uripfumbata ukigarukaho. Nuko ye bagushuka. Rata, umuntu munini aba ari sawa, uranamuterura ukumva munini, ukumva arafatika. Ariko si umuntu mutoya mana we, uragafata ukumva ugiye kukica, wagira gutya ukumva Asha, akantu gatoya mani. Reka Positeri mbanze zose kaba mubaze. kaziwasha ako kantu gato ari kuvuga. Izihe positeri? Izo arizo zose. Zihe? Uraterura ukamufatira hano, urumva ukumva ni sawa, ugahindukiza ukumva ni sawa. Baraterura ngo agashyira ahanga akazajya agira ngo Nawe mubeshya, ntabwo ari bivuze yawe mubeshya. Mubaze. Ahubwo reba ugatega ngo Oya, ntuke, dore bakamera abantu baba bari guhengereza. Niyirebera. Haguruka turebe. Akaba Aturebera. dukurikiye mujye mwihana mukabyara. Ubukwe we. Kamerama, haguruka turebe, wagira ngo ni Ye. mitsingi. Yahagurutse, dore dore. Wagira ngo ni mitsingi washyizemo. Warubaye ibibazo bitatu, Siya akaba yasetse yatembagaye. Duhaye umwanya Siyaka wo guseka. Baza nawe. Mujye mwibuka ko hari abana batureba, niyo mpamvu nyina na ba nyina mwe muri abana ntawe ntakina namwe. Ibibazo bitatu bamaye. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: iyo yambaye gutya, kameramana Bajya babivuga uhita ubishyiraho ibyo babaza byose. Hera hano hasi, agakweto gafite itaro imeze nk'umusumari kuzamura, agasheni ku maguru kuzamuramo no mo hano. Kamera ujye uzumigamo no mo imbere urebe. Iyi gushuka. Na hano no hejuru gutya. Niyo yambaye gutya nyine akagenda mu muhanda, nk'imvura yiguye abyifatamo gute? Icyo nicyo kibazo. Subiza. Ikibazo ngewe, igihe cyose nyine biba biterwa n'ahantu ngiye cyangwa n'ibikorwa ngiyemo. Nk'ibihe? Akenshi ngewe ndi umuhosta, nkaba nanakora mu ndirimbo z'abahanzi, mu mavidewo. Ikindi nyine ni ibintu bimbamo, niyo mpano yanjye nyine. Iki kintu cyanjye nyine kimbamo, kwambara uko nshatse nyine, ikintu kinyuze umutima narebeye ku bantu ngo abantu bavuze ngo bakoze iki. Kwerekana ubwambure bwawe ni ikintu kikunyuze? Ube bwambure, sinerekanye iki? Amabere arahishe. Ariko inda iri hanze. Neza inda ibyo Kameramana birabareba. n'ikariso uri kurebana. Oya. Nayo nafana iyo telefone yayihishe. Andi kugira ngo notishimishe ariko Yayicometsemo usagabanyije nyine mo hano gutya ukuntu. Okay, reka nkubwire. Yayiha imani nayikuye gusa ubu ntabwo bari Ese kubireba ko bite we? yayibitse. Okay. Nyine ikintu nabasubizaga ni icyo ngicyo, ibyo ngibyo kuvuga ngo imyambarire ngo ni iki, ni ibitinda kuko musanzwe mubimenyereye. Jackie ni wa wundi ntabwo ateze. Jackie urumva si ya Jackie yambara nyine gutya bitewe n'abo agiye guhura nabo cyangwa n'ibyo I agiyemo. know n'ibyo ngiyemo, kuko nshobora nko kujya kureba abantu bakuru, nakwambara gutya se? Ujya kureba igisaza. Ujya abantu bakuru nyine nk'umuryango. Abantu biyubashye. Reba, nka batwebwe b'abapapa. Aho witonze bana basiyaka nkuko ushobora kuntumira mu kirori cya mama wawe ukubyara w'umukecuru cyangwa tugende mu ntara, ubu nagenda nambaye gutya? Ntabwo nagenda nambaye gutya, mfite ukuntu nakwambara Okay. kwihariye Ikibazo kwanjye. cya kabiri. Kandi ukanyurwa, ababyeyi nako bakanyurwa, wowe uba Kabaye waramenyereye. icwenda. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: ese nk'umugabo wawe cyangwa se umusheri wawe cyangwa se Ko mugabo. Iyo umusheri sheri wawe muri kumwe uyu munsi, nk'iyo akubonye wambaye imyambarire nk'iyi ngiyi, nta pfunwe bimutera cyangwa se Ntiyagira ipfunwe zo kumuratira abandi bajame ngo afite Umusheri wanjye yambaye ubusa agiye mu bandi bantu, cyangwa se mbese nta pfunwe bimutera umusheri wawe iyo abonye wambaye imyenda imeze gutya, cyane cyane ko iba igaragaza ibintu byose? Yeah, so ikintu nagusubiza aho ngaho ni uko abo tuba turi kumwe bose cyangwa umuntu washatse kwinjira mu buzima bwanjye aba agomba kunyigaho. Ntabwo yamenya wese, sibyo? Umuntu ntabwo amenya undi wese, ariko iby'ingenzi arabimenya kuko aba akeneye kubimenya. So akamfata uko ndi, akamfata uko ansanze, ntaba ateze kumpindura kuko ntabwo namukundira, kuko simba neze guhinduka. Ya, ankundira uko ndi, akananjyana rwose, akabimva akaba proud yabyo. Okay, twihutishe, iminota irarangiye, ikiganiro turagishoje, ihutishe. Oya, buretse. Iki cya Wampaye gatatu. ibibazo bitatu kandi nawe ntabwo arambaza. Ihutishe. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: wenda muri we yumva wenda nk'umuhungu umubera mwiza cyangwa se uba uri fier ye aba yambaye gute? Ese aba yambaye boxer yonyine, aba yambaye pocket, aba yateretse ubwanwa, yashyizemo teinture? Nk'umuhungu uba wumva ari fier ye, bitewe n'uko nawe aba ameze kandi agomba kumva ko umusheri we aba ari fier Aba yambaye yiwe. gute? Kwambara Ese gusa? Uwo muhungu we aba ameze ate? Kwambara. Aba Uvuze nyine kwambara mu gusa. myambarire, mu miterere, mu ngano, Turashize. aba ameze ati? Kwambara byo aba ari uburenganzira bwiwe, sinabitindaho. Nawe yakwambara ikintu abona kimubereye, bitamucira urubanza, akaza imbere yanjye tugakora ibyo dukora bikarangira. Ariko Nk'ibiki? nyine umuntu uri proud yanjye ni umuntu uba ukwiriye kumfata uko ndi. Abafana banjye ndabizi ko atari ubwa mbere mumbonye ku ma social media, ndakora cyane, ngira ngo murabizi, mpora mbabwiza ukuri. So like ntago twavugana ibintu birebire nta kintu uteze kungezaho mu buzima bwanjye ngukundire. Aho ngaho rwose waba uri kwibeshya cyane niba uzananyandikira umbwira ubusa cyangwa ukampamagara umbwira ubusa nta kintu uteze kugira ikintu ungezaho Kigufitiye kimfitiye umusaruro. Umumaro N'umumaro. n'umusaruro. Ejo nzakuvuge mvuge ati: "Wa muntu burya ngiriye akamaro, amvana aha ngeze aha." Okay, Jojo, ni wowe ugezweho kubazwa, Shaka agiye kukubaza. Nambaze naribi. Twihutishe. Okay. Twihutishe, batumirwa abandi ku ruhande, ndashaka kubakoresha. Ngo namwita Jojo. Yego rwose. Ubu ngubu nyine. Mucekinge nawe yagucekinge wa. Ese Jojo, kuki ukunda kwambara gihungu? Icyo nicyo kibazo cya mbere nje Okay, kubaza. impamvu nkunda kwambara gihungu, narerewe muri famille irimo abahungu benshi. Urumva caractère n'imyenda n'ibiganiro byose nkura mba nambaye gihungu. Urumva rero njye nafashe imico y'abahungu twabanaga mu rugo, cyane cyane ko narerewe mu ma famille irimo abahungu benshi. Niyo mpamvu baranizaga nanjye nkabatiza. Urumva nta mpamvu rero yo kuba ntakwambara nkabo. Ese Jojo, buriya ugira urukundo muri wowe? Iyo umuntu ankunze nanjye ndamukunda. Nyine ariko urukundo iyo ruriya anyanze ruri sérieux, urukundo Oya, rwa nyarwo, ntabwo apana ya mikino. Narwo ngira. Wow. Kubera iki? Kamije kwibariza. Impamvu ntarwo ngira nuko n'abahungu nta rukundo bakigira ruzima. Gute se? Ni twese? Arakubeshya mani. Ni twese se? Ntabwo ari mwese, ariko ntabwo muri iki gihe kubona umuhungu ukubwiza ukuri ntabwo wapfa kumubona. Kunda ugukuma iki inde? Abandi bamukundiye iki? Uriya se sha yarambi Oya, nyine. yamukundiye Oya, igitwe. Oya, ntabwo ari igitwe, kuko namumenye nicyo gitwe narakibona abanyakamera mani uriya impamvu namukunze mani, wenda yaravuze ngo yarabagaga, wenda nakundaga kujya ahantu nkinywera n'ako kabayiro nkaho ibintu uyu nguyu hari igihe yazajya Cyangwa mu gihe yarakubaza wumva ari sawa. Oya, ntabwo mani Ikibazo cya nabonye gatatu. yazashobora kuntekera mugenzi wabo ntwite n'abasha guteka. Cya gatatu utabyara, ubwo ngubwo ntabwo Oya, wabyara ubwo ni imyaka ingumba 8. We ni ingumba. Oya, ubwo ahubwo sinzi ikibazo. Okay, icya gatatu twisoreze. Ikibazo cya gatatu: ese mu by'ukuri ubu ngubu ko wakubise umugabo n'iki ukamwirukana, sorry, ubu ngubu koko urabona koko ari umugabo uri sérieux wagutereta koko bigakunda? Yarabonye ukubita umugabo Yarabonye kuri kamera. ukubita umugabo Wanamwirukanye. Wanamwirukanye. N'imyitwarire yagaragaje itari myiza. Oya, nawe ubwe wabyisabiye ngo ugukunda gushake, sibyo? Yari yiyamamaje ari umugore w'umugabo. Noneho yiyamamaje ari umugore w'umugabo, noneho barabonye na story ya mbere ari gukubita umugabo wiwe. Njye ndahamya yuko nta mugabo utekereza muzima wamwandikira Kereka wa wundi uza cyangwa umuca hejuru akomeza. Kereka wa wundi uza amuca hejuru Akomeza. akamuhereza ibiceri. Hejuru y'inda Aho n'amabere. ngaho rwose aho biremewe rwose. Hejuru y'inda n'amabere mbese ntabwo Ariko wabona. umugabo ufite gahunda ndagaswi yavuga ati: "Uyu nguyu azananyicira no mu nzu." Bajya kwibona. Ikibazo we afite mu by'ukuri kirumvikana, ngo ni gute nakubise umugabo? Siya, ntabwo namukubise pe. Tugasubizemo. Oya, Kamerama agatambikemo. ntabwo ari ukuvuga. Tayari kanyuzemo azagashyiremo. Njyewe Yego. ikintu cyanteye umujinya, nta nubwo namukubise by'ukuri, wenda mvuga ngo ni ikintu, ni ibintu nari nagambiriye. Njyewe ikintu cyanteye kuvuga ngo nkoze biriya, siya nawe urabizi, nta kuntu umuntu yakwifata, urumva, nta kuntu umuntu yakwifata ngo ajenga imbere ya kamera ngo kugisha inama. Ese ibyo mukorera ni bibi? Kuba narabikoze ni nkuko nawe yansangana n'umuntu akankubita. Gusa oya, siya, Nimba ari reka ikiganiro nkubwire. azagaruke icyo ntazagaruke. Ni uburenganzira bwe. Ntabwo ari kuzamwakira. Mbese namwirukanye? Warabibonye ko ntamwirukanye, ntabwo namwirukanye. Gusa njyewe ikintu navuga, kuba narabikoze, ndasaba imbabazi. Oya, ndasaba imbabazi. Nta gitwe cye mani nshaka. Kuba narabikoze, njye ndasaba imbabazi abakunzi n'abafana banjye mu Ah, ibintu by'ukuri biraryoha, ntabwo shaka nari ukabimukira. mbigambiriye, sibyo? Ntabwo nari mbigambiriye. Kuba narabikoze ni umujinya wabinkoresheje, kimwe nk'uko nawe yabikora. Gusa ndabasaba imbabazi kandi ntabwo bizongera. Ariko ibyo kuvuga ngo Usaba naramwirukanye imbabazi abafana Yego, ndazisaba. N'abagufashe nabi ngaho pfukama muzisaba. Ayiwe! Akadege. Abafana banjye ni ab'agaciro. Yego, ndazisaba. N'abagufashe nabi ngaho pfukama muzisaba. Ayiwe! Akadege. Abafana banjye ni ab'agaciro. Basabye imbabazi. Kamerama. Kamerama, yesu, umubazi manu. Ibyo ngibyo, ibyo byo Ngabaganga inkoko ngo ni ihene. Oya, gusa nyine ndamusaba imbabazi z'uko namukubise urushyi. Ndazi neza ko iki kiganiro azakibona. Ndamusaba imbabazi kandi ntabwo bizongera. Turagushimiye. Murakoze. Nawe turagushimiye. Murakoze cyane. Turashimira abakurikiye Kigali News 150. Nitwa Ceketu Cekecu udakina n'abana ushyira abanjye na show. Tuzakomeza tuzibahe, reka tuzareho ko bizakomeza ibyiza birindwi. Ayiwe.